Hamwe ho mba mubwiye ko mukunda, ntazigera mwibagirwa, ihita izima atanshubije. Ako kantu n'ukuntu aba ari akantu k'ingenzi cyane. Fata feri comedy twaye ku Nyine urumva njyewe hose baranze, njyewe ndakora ntibagaruze. Wowe ikintu waba ufite cyose, radiyo, telefone, akantu kose kaba gafite ikibazo, urandeba nkagakemura. Oya, baranze rwose. Nitwa Fataferi aka Mvuye kuri Teke, wamyumvishe? Wowe uzabaririze karitsiye yose, baranze. Ufite ikibazo kijyanye na telefone, ufite ikibazo idakora neza, yizimya buri kanya, wowe shaka uburyo ungeraho. Umva mana, ntabwo ari iby'abakanishi. Ngewe nkukorera ibintu, wowe ukazagenda umbwira abandi ko nagukoreye ibintu biri sérieux. Makane. Bite se? Ni byiza, mweze ute? Buretse ho gatoya, wowe ni gahunda. Telefoni yanjye yadukanye indwara yo kwizimya, urumva sinzi ikibazo ifite Kwa pe. muganga wahageze? Kwa muganga nahageze. Wahageze. Komera cyane rwose, Makane. Komera cyane. Njyewe iyi ndwara nuyimvura, ni ukuri kw'Imana, Makane, ku mafaranga turi buvugane ndakongeraho ka soda. Icya mbere, tanga ibimenyetso bya telefone yawe. Telefoni yanjye ikibazo kimwe ifite, iyo ndi kuvugana n'umuntu ihita yikupa. Ihita yikupa? Noneho naba Ako ni ndi kubikuza nk'amafaranga bikanga, bakambwira ngo niba ari network, niba ari ikihe kibazo, sinzi Bigahita ahantu bivaho. rwose. Nabyo bigahita bivaho. Icyo ni icya kabiri. Ongera utange ikimenyetso cya telefone yawe. Ngenda ndagira ngo telefone yawe nyihindure nshyashya, yongere ikore neza ku buryo itazongera kugutesha umutwe. Makane, ni ukuri Twebwe nicyo kw'Imana. dukora. Makane, ni ukuri kw'Imana, waba umfashije kubera yuko aho telefone ino telefone ngejeje irancajije. Ubundi twebwe Ikindi cya gatatu, batiri kubera iki yizimya kandi telefone narayiguze ari nshyashya? Ese ni kuri Airtel bashaka kutugira ibimara, bashaka kutugira ibicucu? Naho nzabibabaze cyangwa? Oya, kuri Makane, Airtel- jya uvuga ikibazo cya telefone, niba ari na Airtel, njyewe umenye naho Ikibazo ntabwo ari Airtel. Ikibazo hari ubwo telefone, usigaye uri umunyamahanga se? Ugira n'amadolari? Amadolari yo. Wowe urayampa kuko Ndakwishyura ubu ngubu rwose. ugiye kugukorera telefone ewanda. Makane, urabishobora koko? Si umbwiye ngo Makane, wambabariye koko? Si umbwiye ngo ikibazo uyifite ni ukuzima? Ni icyo kibazo rwose pe. Ikunze kuzima umuriro utarashiramo neza, ikaba Oya. irazimya. Oya, hahandi mba ndi kuvugana n'umugore, urumva, chérie wanjye nyine, kuko ntitwari twashakana, hamwe ho mba mubwiye ko mukunda, ntazigera mwibagirwa, ihita izima atanshubije. Ako kantu n'ukuntu aba ari akantu k'ingenzi cyane. Ngicyo kintu rwose, Makane, mbabarira undebere. Ah, umva rero, ako ubundi ntabwo wari wanyibwiye. Witwa nde ngo ngiye ngukorere telefone nanjye nkwibwire ku buryo uzagenda unavuga ahandi ukazanira abakiriya? None se reka nkubaze, umuntu bita Mafuri Comedy, iryo jambo ni ubwa mbere uryumvishije? Ni wowe Mafuri Comedy? Ni njye Mafuri Comedy rwose. Aha, rero biriya bintu ujya ukora nanjye njya mbibona pe. Ujya umbona se? Ndanabyishimira, njya mbona ukunda kunsetsa iyo nahugutse. Uri umufana wanjye? Byihorere. Ubwo rero ako gatelefone urakankorera ubuntu, Makane. Ubuntu? Niba uri umufana, ako gatelefone uragakorera ubuntu. Ahubwo nk'umufana wawe wakabaye wumva yuko noneho ufite n'umuntu ugiye gukoreraho, gukoresherezaho ikintu cyawe gifite ibyo gikora kikwinjiriza, noneho ukanishyura neza kugira ngo None se Makane, njye icyo kibazo cya telefone numva mfite, urumva wabasha kugikemura ku buryo ndarenzaho agahumbi ka soda, cyangwa ntabwo kiri bukemuke? Umva nkubwire, si njyewe ubikwibwiriye se? Urabimbwiye, ndabyumvishije. Njyewe baranzi. Makane, umuntu iyo yaje apfuye ko kurongera ukamuvura agakira? Tandukanya gupfa no kurwara. Telefone cyangwa n'ibindi bintu ibyo ari byo byose Hari ugupfa, hakuntu telefone, wenda nkamwe mugira telefone, hari abantu badafite ubumenyi bwazo. Ukaba ufite telefone ubundi yagenewe umuriro wa volt 5. Bantu mumeze nkanjye, Mu mwumve gucaginga. iki kibazo cya makanika, namwe mwumve ukuntu mwajyaga mubyikorera. Ngewe njya kugukorera ikintu nabanje kuguha n'uburyo gikoramo n'uburyo uzagitunga kikakumarana igihe kirekire. Ako kantu. Ni ukuvuga ngo kuyicaginga telefone yawe, hari telefone baguhereza iyo uyiguze. Sibyo? Yego. Icyo nicyo cya mbere. Iyo charge baguhaye aba ariyo ifite kuba yagucagingira telefone. Noneho iyo charge yenda ishaje, urongera ukagenda ukagura indi charge, ariko noneho ntiwirengagize iyi imeze nka ya yindi wakoresheje kuri ya Makane. telefone yawe ukiyigura. Wamaye ku ijambo. Ndayiguhaye nakura narihorana. Noneho reka rero nkwereka, sibyo? Makani, umaze kundema umutima. Makani, umaze kundema umutima. Mbabarira rwose umfashe. Humura, Makani, humura. kuko ndumva ibintu byanjye birasobanuka. Twebwe niyo uzanye igikoresho, Yego. mbere yuko tugikora turabanza tukaguha inyigisho zikugarurira ubuntu, ku buryo telefone yawe wumva yuko yanakize, yenda itari bunakire bitewe n'uburyo imeze. None se Makani, reka nkubaze. Nubwo uri umukanishi, ubwo wowe nturi ingegera nka ba bandi tujya gukanishaho bakatwiba ibikoresho byo muri telefoni bishyashya? Reba hano. Eh? Reba hano. Ba makanika turabatinya, ni abajura. Barabanza bakabibwira. Reka njye nkwibwira. Yego. Nitwa Fata Feri aka Mvuye Kure Tech, uranyumva? Fata feri, mwana we. Wiraka wigira n'ikibazo. Noneho ko numva yitiranwa n'ibisambo koko, aka? Ntabwo nitiranwa n'ibisambo, mfite amazina atandukanye ku buryo hatazagira n'uw'umutekinisi unyiyitirira. Aka. Ngiye kukubwira ijambo, izina rya mbere. Yego. Fata Feri. Fata Feri. Aka Aka Mvuye Kure Tech. Mvuye Kure Tech. Tech. Baba we. Ayo mazina urayafashe? Ni ukuvuga ngo Aka, baba we. Telefone yawe nimara no gukira, ayo mazina uyandike muri telefone, ku buryo igihe icyo ari cyo cyose telefone yagira ikibazo cyangwa ukabona n'umuntu wahuye n'ikibazo. Ngaho mfasha Makani, mfasha ngende. Aha. Yego. Telefone yawe, tugiye guhera ku kintu cya mbere kijyanye No kwizima.